munsi tubanye na Bishop Brigitte muri gahunda yo gukora karima kigikoni mu rugo peace mwanoneho ashi amama benshi babibaza uburyo umuntu yakora karima kigikoni umuganda wo mu rugo akuriye umuganda mu rugo eh niko umuryango merarega mama w'urugo mama w'urugo ni yubakwe eh naye ndarushye urarushye eh sa wabonye ikintu nazengurutse hejuru no hasi azengurutse hejuru urahanagura amavaze hasi uhanagura amavaze uhanagura indabo nuko naberetse uri guhanaguramo imbere mu kuma meza no amateleviziyo eh no munsi bitanda nagiye uriya ubutanzabere nago zahagera buriyawo buriyagiye gukurikira mu mwanya gukoropa gukoropa eh kwa ko nyinuraho na indabo ze zigeze igihe hari giye zigeramo ifumbi rikomeye turatuwe wabonye hejuru twarakomeye kwa ko ndasuka amazi noneho rero bikaba ngombwa ko icyo gihe bacukura ryataka amabuye bakayakuraho bakayashyira mu mazi bagacukura ryataka bagashyira indi fumbire yamabo yakongera koga kaba umweru ururabo bakarwicira noneho bagasuzo twatuye neza hejuru ururabo bakaruhanagura rugahumeka neza abantu benshi baribaza ngo ese mu rugo iwanjye nagira karima k'igikoni kabenshi dutuye Kigali nta mirima tugira nta munsi y'urugo tugira nta ruguru y'urugo tugira yewe nta mpande nta n'uruhande aho tuba dutuye haba ari aho mu gapariseri twiberamo bishobora gutekereza cyo gukora akarima k'igikoni wifashishije imifuka yawe ndetse n'ifumbire yawe abantu benshi ariko bazakomeza kuki utakoresheje akantu gatera iki indabo akoresheje ipiki akantu gatera indabo ni agake ari udusuka dutuye twabugenewe kikuntu uko nagomba kubona ikintu umwobo nteramo nkoresheje agapiki nkoresha n'icyuma kuko icyuma kirasongoye I Kigali hagiye tuba tudafite bya bikoresho byose kwa kundi tuba tudafite umuhoro ntidufite isuka ariko ubundi urugo twagombye kugira umuhoro isuka iki kindi njye nari mfite agapiki niko nari mfite imifuka rero ushobora guteramo kimwe n'uko watera mu mabase mu ndobo urabona urugo rwose ruba rubetonye soit harimo amapave urabona nk'uru rwanjye abanakomeye urabona nk'uru rwanjye aha gutya hari betonye ahubwo ni parikingi ahubwo nibajije hirya hariya ni amapave ubu niho amaze parikingi uya sona imodoka zigarukiye se ariko haparika amagare nta gare moto tubiri abantu bagusa no batopa nta moto zitaha n'uzo bageze umunsi mukuru ko njye mfite akamoto na haparika hese tuzahagushakira ariko ubundi aho imodoka zacu zirara harahari aha haza gukizi urebe byiri hari agahagarira indi gutya indi kaza gutya nta bindi kabarenye zikuzu ziruzuramo ubwo rero urumva ahangaha nta mpamvu nagombye kwashyira imifuka n'undi wese uzaza gupakinga n'uyu mukobwa wanjye urebe ntabwo agomba kuzajya ngongera imifuka kubangamira ku mboga zawe kareka akazi ko bakita akarima igikoni akarima igikoni sibyo ra akarima igikoni akarima k'igikoni akarima k'igikoni ubwo abantu babizi baze kutubwira ukuntu bakita akarima k'igikoni ni n'itegeko abenshi bashobora kuvuga ngo njya kuri kicino nkurireho tuba bitubiri twagatunganira ni n'itegeko noneho mbikubwiye ko ari n'itegeko buri rugo rugomba kuba rufite iki akarima k'igikoni kamaze iki karinda indwara ni ukuvuga urya indyo yuzuye ushobora kubyuka udafite amafaranga agura dodo ubusaha harimo ibiti bingana nateye ibiti icumi bya dodo wabitekera rimwe se kimwe byonyine ntiwanagisoroma ngo ukirangize sibyo ntabwo wakirangiza iyo zeze ntabwo wakirangiza ubwo se umwana yazarwara bwacya
ubwo se mwazabura amaraso mu rugo ubwo se indyo yuzuye ni ngombwa bambaza ngo utekereje gushyira mu mifuka gute ndate ugomba kakantu kanyemeje si keza ni keza cyane karimo seleri noroga afite designer nakunze zene dufuka ariko twubatse neza kugira dushobora kumenya neza ko ahantu ngeze hagira pavo kandi kari hejuru ya pavo ni ukuvuga ngo abantu ariko kareba kuri nuza ku mashusho bubariye ukuntu kameze buriya ni ukuvuga ngo umuntu wese ibi yabikora nta muntu udafite imifuka oya nta muntu udafite imifuka abantu bose bafite imifuka ni ukuvuga umufuka ubanza mitaka amakubanza mitaka ukawuryamisha makuryamisha ukawusasa bamakusasa ukawucamo biriya byumba bibiri biriya byumba bibiri bikazamo iki ugashyiramo ifumbire reba tura dutunguru twanye ku turi ku murongo atubonye ni poire zihumura niho kurava ku dutunguru bewasha nokuri abo mama bari ikigali bagwamagare bigishwa igikoni ahantu apavuma bampamagare genda umugore ukuze abenshi ntibitwaze ngo twese ngo twakura hitaka ya itaka ntago waribura ifumbire ntwayo bisa kuri ibintu imifuka wayo guzangaye imifuka mu rugo nta rugo rutagira imifuka uya si duhaha se ari se abantu bose wa stock ibi ntago ari se kuvuga ngo ni stock n'ese ntujya ku isoko ukagura umufuka ukazanamo ibirayi iwa magana ukazana mibirayi muri stock yawe ugasanga uwo mufuka unazemo wasuka ku isoko ukagura undi mufuka nta muntu utagira imifuka mu rugo yego utanayifite wajya kuyishakisha hose ku masoko wayibona ntabwo waburi icyo uhingamo ubishaka nta rugo rutagira amabase yamenetse sibyo ibase zamenetse indubu zamenetse indubu z'amarange zashizemo yenda basiga ushaka kubura ahantu ushyira abantu benshi baraza kwibaza ngo imama w'umusirimu tutuntu yadukwihehe umubyeyi tubona benshi rigaburiye bakora kuri kamera bavuga ati ntiyakora mu itaka maye ntiyakubura mu rugo nabonye uzi no gukubura neza se ndi umugore nta muntu utazi gukora ubusirimu buza nyuma y'akazi urugo ni umugore none se ngo nuko turi abagore b'abasirimu wananirwa gukorera urugo rwawe nese ubu ngubu ndangije singiye gukaraba nk'ibirenge wabibonye wagakoze dore n'igikanzu kiragera hasi ku birenge hagiye hitaka n'igitenge ndenze usubona ko n'ikanzu yageze hasi ahangaha mu itaka ariko nimbivanamo birameswa biterwa ipasi bibikwe neza nkarabe se neza cyokora urwara rwavunitse nabonye kare no kugira ariko nta kibazo ariko nabikoze nindangiza ndongera nse neza kanagatambaro naraguzaga mu maso na transpire ariko reba seleri zanjye amashu intoryi ibitunguru poireau dodo intuza ikinyomoro n'ikindi ngiki imbere yawe ikungahaje akura kiramwibase ndakirebe sawa rero ari kindi ubaza usuzonya gusubira gusoba gushaka ibijyanye n'ibyo tarera ndajyayo ariko akavura karagwa kabiri bambwiye ngo amezi abiri biba byese ntabwo ari bine nayo menya ari menshi nayo ni menshi kuko harimo ifumbire nziza birahita byera ifumbire ariko ikibazo ndi kwibaza ubundi i Kigali n'ufumbire y'inka wayikuye njya kuyihiga wori heze ko ahantu ari i Kigali nyine ko atari mu ntara uzanayikuye nayikuye ahantu za Kicukiro wagiye Kicukiro ugiye kuzana ifumbire gerekaho n'itaka n'itaka ari Kicukiro biza muri kabine y'ubwiza muri butu y'imodoka nafashe urana bya bimoto bya moto by'amarifani by'amarifani nicyo nakodesheje kizamo ifumbire n'itaka hari abantu benshi baba bibaza ngo ese bishop kano karima yaba yagakoresheje angahe yaba yagashoye angahe ngo nanjye nzagakore ko mbona nyine gasa nkaho gashobora kuba gahinze cyane abenshi bakavuga ngo ni iby'abakire bishop aka karima byibura kugira ngo kagere aho kageze hano kabe kabasha kuba kakiri imboga zingana gutya z'amoko atandukanye kakiri ifumbire ingana gutya ndetse
kabe kuzuye gutya kagutwaye akayabo k'amafaranga ajya kungana angahe so we ukagutwaye akayabo k'amafaranga kandi nawe ufite amaboko hari umuntu wifitiye uwamuha ifumbire ibyo birashoboka y'ubuntu hari umuntu ushaka kubona aho yikurira itaka nko muri karitsiye handi wubaka mu murima w'umuturanyi yenda ibyo ntabwo bisaba amafaranga keretse nkanjye yenda utari ufite aho mbikura njya kugura ifumbire njya kugura itaka yenda kuko nanabikuye kure ndabyishyurira ariko hari umuntu ushaka kubibona hafi atabiguze atanabitegeye transport imifuka yifitiye muri stock sibyo uretse ndingemwe za muhenda kwikatira imifuka ntibyamunanira kwishyira oya ariko ntimukarira amaboko ubuse ni gutuka ariko wenda abantu bari buze kurebira designer y'imifuka ikunika semo abenshi menyereye twadufuka batubagura ku muhanda ariko ino designer umuntu wese ubuze kwireba araza kuvuga ati ibintu n'ubuhanga ibi nta birenze ni ugukata uruhande rumwe ugasimbuka kakagozi kwa gatugakata hi ukaseri ugakata no hino urende asigama kakagozi kagiye gutandukanya izi sereri na biriya bitungura sibyo ni ukuvuga iki rero ni ukuvuga ngo icyaguhenda ni ukugura izi mbuto yenda ntabwo zamagaze nk'amafaranga atarenze atageze ku bihumbi icumi izi mbuto ntabwo zamagaza amafaranga ageze ku bihumbi icumi izi mbuto izi ngemwe zose ntabwo zamagaza amafaranga ageze ku bihumbi icumi nta kindi nicyo kintu numva we aramutse yifitiye ibyo bintu nicyo cyamugora ushobora kuba bizobereyemo uriya yaje mu rwego rwo kumfasha nyigisha nk'umuntu wizobereyemo ni umujardinier ubusanzwe ubwo nawe ubutaha hari undi waguhamagara ukagenda ukamwerekera nanjye namwerekera ubu nanjye nise nise ariko njyewe nsanzwe nzi akarima gikoni akarima k'igikoni sibyo ahubwo ni uko yenda nashakaga iyi dizayini ariko udakoze iyi dizayini se njye nahagarika umufuka nkashyiramo urubuto si byakunda se byakunda icyo ushaka se si itaka naho ufasha ahubwo reka tukangurira umuryango kugira akarima k'igikoni bishopora abantu abana barwara na bwaki hari abana baburana amaraso i Kigali hari abana bagirana imirire mibi ndetse n'ubu rwose ugasanga rwagize imirire mibi ibyo bakunda kuvuga ngo umusatsi bararyana si byo nikiri gukangurira ino miryango kambwire abamama b'urugo ubundi usanzwe ni wo mutima w'urugo abamama b'urugo bakore aka karima njyewe ndajya nkumenyeshe ko na dodo zirahenze mu isoko njyewe njya ngurayo umufungo ugura 300 puwaro nyigura amafaranga 700 puwarimo ibitunguru 3 sereri nyigura amafaranga 300 sibyo ni ukuvuga ugiye kugura ibyo bintu icyarimwe ushobora kubura amafaranga intoryi zirahenze ikiro ni 700 ishungira ngo hari simbizanze ari nk'igihumbi nangahe ukibaza ayo mafaranga uramutse ugiye guhaha yose ni menshi ufite ibi bintu icyo gihe wahaha ibirayi byonyine kambwira abamama ba mutima w'urugo bashinzwe ku kijyanye n'imirire babyiteho babiha umwanya babihe agaciro amenye ngo umufuka yawushyiramo agataka agashyiramo akabuto runaka yafata akantu agashyira hariya nko mu gikari kuriya urabona twa dusenyenge tuba twubatse nk'inzu uratubona ushobora kugenda ukazana ibarizo ukamenamo inkoko nk'eshatu z'inzungu cyangwa se z'inyarwanda ukaziheramo ibyo kurya akaba ari izawe zo mu rugo ukabasha kubona iki amagi ubwo ni ukuvuga ufite imboga ufite amagi urumva se icyo gihe indwara yaturuka hehe hari aho umwana yaturutse uburwayi erega nko bavuga abana gusa n'umuntu mukuru akeneye imbuto akeneye imboga kugira ngo nawe atarwara ntagira n'ubuzima bubi kuba hari akantu ntatemo nkunda ariko nzajya gushaka nkashyira nkaka urusenda
hari n'ibindi bintu nabonye bibagiye gutera ushobora gushishikariza abantu gutera ufite abana batoya betarave aya betrave ejo nazishatse imbuto zazo ndazibura nari nazishatse nazo ariko nzazishyiramo nazo mu karima k'igikoni k'ubutaha ndetse na karoti bitege ko nzatera karoti na pavro n'agasenda agasenda pavro karoti na choufleur na choufleur cyangwa brocoli bikamuma benshi nago bazi guteka choufleur kubera iki dusikare niyo wari wajya musange baziriye nzabereka ko bazi kurangira arazi kirya ndashyira kandi aha tuzirya kenshi ushobora kuziteka ushobora kuzikoramo salade byose birashoboka nzaba ubutahubwo no kuvuga nzatera salade imboga za salade nzatera pavron nzatera karoti nzatera ikindi nekira na brocoli nsigaje hano sigaje ahantu ushobora gushyira udufuka dutanu aha nicaye hari agafuka gatambitse gutya aha hari uwundi naho imbere hari uwundi oyo aha ni dutatu hariya haruguru y'imodoka hari utundi tubiri dushobora kujya duhagaze gutya ubwo akarima naho wicaye harimo kandi ushobora guterekaho iki nanone indi mifuka itatu ubwo sumva nzantagize ibintu byinshi habwa abantu bakwite mu buhinzi n'ubworozi igihe pomo pasteur witeje imbere cyane ngewe ntabwo shaka ibintu nkonsoma amafaranga ngo nkonsomwe n'umuceri nkonsomwe n'igitoki ngo n'imboga nazo njye guhaha nkaho ntagira ubwenge butekereza kuri na dodo zintwara amafaranga sereri zintwara amafaranga mfite ubwenge mfite imifuka mfite gutezi abenshi baraza kuvuga ngo buriya ngo nuko ari umukire ngo n'impamvu ari kuvuga kuriya kuse ibyo biraba bihuriye he n'ibyo ndimo kuvuga kwiteza imbere mu mirire ikungahitse ari yavuga ikungahitse ikungahaye ahize kuvuga ngo ni ubukire ukire gisa ahubwo abantu nitwige gusavinga amafaranga make tubona tubashe kubise gusavinga ubuse niwe najyaga guhaha nkakoresha 20 y'imboga n'urugero nzonjya se kuyakoresha niki se ntazanya ushi butanza hingana epinari ni maguhinga epinari se nzaba nsigaje iki mpinze dodo mpinze intoryi mpinge epinari mpinge karoti pavro agasenda brokoli shufurere gose amashu gose nzaba nsubira kwenda iki ku isoko nzasoye ngiye kugura ibishyimbo ibitoki akaboga n'inkoko buriya utanzazikwereka hariya ubutaha nzazikwereka hari senyenge barimo kunkorera imeze urabona barayubaka nk'akazu bakayitereka aho ngaho ibifite amaguru babashyizeho utubaho ukuntu cyangwa se utwuma ushyiramo inkoko washyiramo eshatu washyiramo eshatu ibiribwa byanjye ndangiza za nkoko zibe hariya sinzongera kugura amagi n'inyama z'inkoko nzaba nzifitiye sibyo uranze uradukiranye njyewe nzanjya kugura izi nka gusa urumva n'amata gura igitoki ibirayi umuceri makaroni mbese ibyo biryo byitwa uburisho ni uburisho ariko ibijyanye n'amasosi n'imboga nzajya mba mbyifitiye ikintu kinini nzajya kugura ntabo nampinga aho mbihinga ni mushroom mushroom aha ni hato ziroroshye shaka ibase bura ngiye niba umwana w'umuhanjye nibyo yakoraga ngira inama ibase cyangwa umufuka mushroom byibura irobo ushobora kuyirya ukwezi kandi wicukeye ubwo abankurikira baze kumbwira uko nazihinga banakwigisha ukuntu wazikora niba nanira nzahamagara umuntu gusa nkurikije uko nigeze kubibona hari ikintu bita umugina wayo nibyo ubu ngubu wikorera mu nzu hari iwawe ntabwo mbizi ariko nshobora kuzana umutekinisiye akabinyereka rwose kuko ndazikunda kandi mushroom zifite uruhare runini mu mubiri w'umuntu cyane
byatetswe nabi mushroom wayitetse wangiza ugashyiramo creme fresh nta n'igisa nayo nta gisa nayo ugashyiramo amatomati ugakora creme fresh ikaba sauce blanche ibiryoshye ahubwo ndaza gushaka umutekinisiye azambwire uko twayikora dushyize nko mu kibase kinini kinini cyane cyangwa se igice cy'ingunguru turebe ukuntu nayo dushaka kuko ngiyewe ngomba hari ibintu ngomba kwikorera ntagiye ku isoko nzasigara mpaha inyanya nkazo nibikunda uzaza nago zo byakunda nago nabona ndushyira ko aho ari ya mu mavaza harimo indabo kandi vaza irahenze ariko hari utuntu nabonye tuzamuka turebe igiti kikuri inyuma tukura nk'iki giti zikura nk'icyo giti ntago zo nabona nzishyira keretse abantu bajya za masaka bajye bareba munsi ya Sofia ya mbere iri hakurya y'intu ziriya zirashingirirwa ziriya zirashingirirwa kuvuna nta kintu bimbwiye tubereyeho gukora ahubwo ntaho dufite kuzishyira ariko reka nshishikare abadamu kugira umunsi bagira utwo bakora mu ngo zabo aka kantu ubu ngubu rwose umunsi nzaza ugasanga nari mutegarugori gira akantu ukora erega nubwo duharanira uburenganzira bwacu natwe twige no kwishakira ibiduteza imbere sibyo se nese bwizo nkoko sishobora kugira amagi menshi muturanye ajya kugura amagi ntariko ahangaha ndayafite kandi ugasanga riri no kuri make nyakwa raporo yo ku isoko ubwo si icyo gihe narya nkanagurisha ukaba witeje iki niteje imbere nsaguriye isoko Bishop reka ngushimire ndarikira abantu kuza gukina ikiganiro cy'ubutaha turi gutera pavuro dutera karoti n'ibindi byinshi bye bitandukanye tubwira abantu bashaka kuba batwigiraho ubumenyi butandukanye bwo kwiteza imbere mu ngo nk'imiryango nibaze tubafashe erega ibi ngibi umugabo yatashye agasanga nawe mugore harakwakoze ejo mu gitondo urumva aravuga ati kame umugore wanjye azi ubwenge ni burya na ya amafaranga yenda yajyaga nsabe gutangira ka business reka nyamwe kuko ndabona ari umugore utekereza uzi n'icyo gukora ntako se uzirirwa mu gitanda wirirwe kuri filime wirirwe ngo mu maseri ngo haciyeho ngo impanga ngo niba ari impanga tv ariya ni impanga filime impanga siri imasimbizi ntabwo mbizi ibyo birebera igihe cyabyo sibyo ni wowe uri kuri Instagram ni wowe uri kuri Facebook ni wowe uri kuri Twitter ni wowe wiriwe ku ukuntu uza kuri YouTube utera amakoment yenda mabi ibyo bigira igihe cyabyo cyane ko ngiye burya nta n'ibyo mba nzi byinshi ariko bigira iki igihe cyabyo uba umugore mu rugo nyine reka nibutse abantu ko ufite maison de passage aha ako kantu ari ukiwakiwe maison de passage nkora byose imirimo yose nshaka kwiteza imbere wari nabwira abantu ariko burya ko ukeneye akabanza wambwira hari utwumba nararanguye turi ahantu ukankura mu kiranguzo tubitse ukankura mu kiranguzo tukanyongera aho dukeye kwirira ubugari bwo kurisha izi mboga zawe niyungukira 100,200 nta kibazo nibonera karibira nkigendera nta kibazo babite reka mbwira abantu ko ufite maison de passage baze twumvikana ariko baze tujye twumvikana banaguhamagare mubona bampamagare sibyo baze tujye twumvikana ibiciro rero ushaka kuza nk'ubu yenda tuvuge ngewe ndavuga ngo ni cyabiri kidorari sibyo ariko ushaka kuza ufite 1,000,000 tukabyumva kimwe tukagira uko tubigenza ushaka kuza yashakaga wabuzaho icyumweru ntaguha tukabyumva kimwe ushobora kuba uri umumama ba mama babiri batatu bananiwe bavuga ati ko tuzaruhukira he ngo dufate uwundi mwuka mwiza akubwira ukaza nkuganirare n'iminsi itatu muganire mwige imishinga muhindure parafo musangire mukine kakawete mugire bred shower mugire baby shower ni baby shower izo zabayeho twebwe byararangiye icyo ku kantu uzabicaye kuri kabariko kuri kabariko birebere hakurya hari abumva akayaga urumva mbese ni iminsi itatu
nyine ko ari naba mama tubyumve kimwe mbahereze ho bagende banezerwa arimo kwizine nziza yaha icyo ashaka gatekera harimo buriri bwiza yaryama karuka kiyorosa neza yakarabira ahantu heza kandi akajye mva n'amahumbezi hari ibindi samatara atandukanye ari muri urwo rugo bisho kunda gushimiye komeza kugira ibihe byiza n'umunsi mwiza by'umwihariko wikendi nziza gira ugende n'ubundi nje gukaraba yego nje kureba ko nange nagera reka mashimi mwese twabanye mu kiganiro kinini cy'uyu munsi ubutaha tuziga byinshi bigiye bitandukanye ubu turi mu isoko yo kuvoma ubumenyi ubumenyi njyewe mbabicyudushya gusa shalom shalom shalom